Muri aka kanya rero tugiye gutangira ibirori byacu ariko kuri gahunda birabanzirizwa no gusingiza Imana tukaba dusaba fraternite ya Gikondo Kicukiro ko bahaguruka bakigira imbere ibirori byacu bigatangizwa isengesho murakoze mubanguke hano imbere umuntu uza gukenera rero umuntu w'umusangiza w'amagambo araba ari njyewe nitwa Kome Nahimana murakoze Kristo Yesu akuzwe. Buriya sa ntitwahaguruka tugashimira Imana ra. Ndabashimiye. Turasingiza Imana ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Muze mwese dushimire. Bana b'Imana shimirwa nyagasani imbaraga zawe waduhaye zidukomereza ukwemera muri ubu buzima tugahora twitwa abana bawe Namishimirwa udukunda byahebuje mwamishimirwa turatura urukundo rw'umubyeyi mwiza ruduha kurama no kubana tukazindukira mu mbara yetu mutaragira imirwa mwami shimirwa udukunda byahebuje mwami shimirwa amen gloire à toi seigneur béni sois tu seigneur turagusingiza nyagasani Yezu turagusingiriza urukundo rwawe turagusingiriza kuri Imana ishobora byose turagusingiza kuri Imana yaduhaye uyu munsi habwe icyubahiro nyagasani singizwa nyagasani turagusingiza ko waturemeye muri Faes turagusingiriza ubutumwa we duhereyemo turagusingiza ko ari wowe budushoboza izina ryawe nirisingizwe amen gloire à toi seigneur nzagusingiza nzakubyinira kuko iby'umurera Yezu nibitangaza haleluya nzagusingiza oh Yesu nzakubyinira kuko iby'umurera Yezu nibitangaza Yesu nzakuririmba aho ndi hose kukunyitaho mu buzima bwanjye bwose nzagusingiza nzakubyinira kuko iby'umurera Yesu nibitangaza nzakusingiza nzakubyinira kuko iby'umurera Yesu nibitangaza turagusingiza nyagasani Yesu kuko ibyo dukorera ari ibitangaza
turagusingiza ko waduhaye kukumenya turagusingiza ko wadutoye ko dutuma muri Faes ngo tukubere urutubere urumura abandi ntabwo ari ku bwacu ni ingabire yawe nyagasani Yesu usingizwe kutajya udusiga usingizwe kuhorana natwe ndetse uyu munsi kwahongeye kuduha ibyishimo bwo kwizihiza uyu munsi ubisingirizwe Yesu singirizwe Yesu singizwe Yesu kubera ukundo kwawe amen Yesu Yesu singizwe kuko watwaye roho mutagatifu amen roho wa nyagasani ngwino kwino ngwino roho wa nyagasani ngwino roho wa imana roho wa nyagasani ngwino manuka manuka roho wa nyagasani ngwino roho wa nyagasani tambagira roho wa nyagasani ngwino roho wa nyagasani manukira karakase Yesu manukira ngwino roho wa imana nzima amen Amanute mundimi saka kangumuriro uriwe saboniye ngabire yagenewe ngwino roho w'Imana Roho mutagatifu, roho utanga urukundo, roho nziza y'ubwenge, agahinda n'ubwoba Shiramo ubahindura basha ngwino roho w'Imana roho mutagatifu roho utanga urukundo roho Ngwino roho mutagatifu sanganya imitima yakwemera bakunde wohereze roho wawe byose bibe bishya n'isi zabone guhinduka dusabe bana bamenyesha bakwemera roho mutagatifu turagusaba kubwirizwa nawe no gukunda ibitunganye no kunogerwa nawe iteka ku bwa Yesu Kristo umwami wacu Mubyeyi mwiza bikira Maria turagushimira kuri umubyeyi uduhora iruhande turagushimira ko ndetse mu munsi mukuru utahabura ntabwo tugutumiye tuzi ko turi kumwe turakwinginze rero kugira ngo udusabire igikwiye muri uyu mwanya nkuko wabaye mu bukwe bw'ikana na hano turakwizeye tuzi ko uri umubyeyi umenye ibikenewe utube hafi dusabire turakwinginze kugira ngo amagambo avugirwa hano ibiganiro biri buhabere gahunda zose uzereke umwana wa Yesu Kristo ibyo dusangira byose bihabwa umugisha uturutse mu ijuru udusabire rero kuko turi abanyantege nkeya dukore ibihesha Imana ikuzo kandi natubwira koko twumve ndakuramutsa Maria wahebuje abagore bose umugisha Na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana. Urajye udusabira tw'abanyabyaha. Kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ndakuramutsa Maria. Wahebuje abagore bose umugisha. Na Yesu umwana wabyaye arasingizwa. Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana. Urajye udusabira tw'abanyabyaha. Kuri ubu n'igihe tuzapfira. Ndakuramutsa Maria. Wahebuje abagore bose umugisha na Yesu umwana wabyaye arasingizwa Maria mutagatifu umubyeyi w'Imana urajye udusabira tw'abanyabyaha kuri ubu n'igihe tuzapfira Mwamikazi wa kibeho Mwamikazi w'ingo zacu Mwamikazi w'imiryango yacu Mwamikazi w'igihugu cyacu Mwamikazi wa kiliziya ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu Amen
muzinshire bariya muhe president. Fraternite Kicukiro Gikondo irakoze. Muri aka kanya rero twagira ngo umuyobozi wa Faes muri Kigali Dr. Claveri aze ahe ikaza abashyitsi. Murakoze. Arakoze kom. Nyiricyubahiro Antoine Cardinal Kambanda ukaba n'umushitsi mukuru muri ubutumire bwa Faes banyakubahwa uteraniye hano nyakubahwa minister wa sport nyakubahwa PS muri Minaloc nyakubahwa umuyobozi mije prof nyakubahwa umuyobozi wungirije muri RIB banyakubahwa muteraniye hano mwese mu byubahiro byanyu banyamuryango ba Faes mwese ndabaramukije. Uko yabibwiye nitwa Rutayisire Pierre Claver nkaba nshinzwe Faes nyobora Faes ya Kigali na bagenzi banjye kuri uno munsi bansabye kubakira kuri uno munsi twujuje imyaka cumi Famille Esperance ishinzwe ndabifata nk'amahirwe yo kuba tubafite hano. Ubundi ibyo twari kwiyemeje gukora no kugeraho kwari ukugira ngo tugire umuryango cyangwa imiryango yacu ijuru rito. Imyaka cumi umuntu yavuga ati ese iyo myaka ntihagije kugira ngo buri wese abe yageze kuri iyo nshingano. Reka mbareke umwe wese yikorere auto evaluation tuzagira umwanya wo kubivuga muri iyi minsi izaza muri assemblée générale. Ariko nanone kubera ibyiciro byose umuryango atari abashakanye gusa Faes yaje no kugira ibindi byiciro ababyeyi bibana bagize ibyago baka takaza abo bashakanye ariko aribo bitwita abeza ariko akaba n'abandi babyeyi bafite imiryango batandukanye nabo babana aribo twita bakundwa hakaba n'urubyiruko aribo twita urumuri ari nabo ya mizero y'imiryango yacu tuba twizera cyangwa twifuza yuko n'ibyaba byaratunaniye bo bazabigeraho. Ni inshingano nyinshi Famille Esperance yarenze ibyo byiciro noneho ifasha n'abatari muri Famille Esperance. Abadufashije mwese muri hano turabibashimira. Ibyo twagezeho ntibyari gukunda iyo mutabidufashamo. Abihaye Imana mwaratwigishije n'abarayike nuko baratwigishije. Yewe nk'umuntu uturuka muri kaminuza ubundi nakagombye kuba mvuga ngo ibintu byose tuba tubifite twarize ngo amashuri twarayize harya yandirimbo bavuga gusa na za diplome zarabonetse ariko muri Famille Esperance twarize pe
twarize impamvu mbashimira nuko ubundi byo mudukorera ari ukugira ngo dufashe ingo zacu zimere neza n'iki kibazo dukomeza twumva mu gihugu cyugarije igihugu gikemuke nuko izo nshingano ubundi ari zacu twebwe nk'abanyirizo ngo kuba mwafashe umwanya ahanga nkafata umwanya ngashimira nkabasaba ko mumfasha gushimira Seri Makide watangiye iki gitekerezo akumva ko bikenewe ko izo ngo zishyigikirwa mwebwe mwadufashije mwese ntitwabona uko tubashimira tuzakomeza tubasabe mwavuga muti imyaka 10 ubundi twagombye kubareka mugacuka mukirwariza ariko tumaze kubona ko tukigenda tudandabagirana n'ubu ngubu nubwo tuvuga ngo tumaze imyaka kuko dufashwa ikigaragara nuko hari gihe bamwe twagiye muri comfort zone tuguma iwacu bigenda neza abanyamuryango ba Faes bimeze neza twibagirwa ibiri hanze igihe dutangiye kwifungurira bo hanze ugahita ubona ntaho uragera imbaraga ziracyari nkeya ngira ngo ahanga twanabonera n'umwanya wo gusaba Nyiricyubahiro Cardinal imbabazi twakererewe misa ibintu ngiye kurondogora ariko Seri Makire twigeze kujyana mu mwiherero ibutare tuvuye I Kigali tuvuye hano saa 12 ngo tutaza gukerererwa tugeze Ruhango abapolisi baramagarika baranyandikira ngo narengeje ikirometero kimwe kuri ya 40 bashyiragaho ndatakamba nsaba imbabazi akiri kare rwose nta modoka zihari baranga baranyandikira bari bakinandika no kwa dupapuro ndaza imitsi yareze Seri Makire arandeba ati rero ubyitegure buri gihe cyose uzaza ushaka gukora ikiza cyashitani kiba kiraho hafi aho ugende uhishyura ayo mafaranga nta kuri byagenda ariko icyatujyanye butare tukigereho turagenda kuko kandi icyatujyanye twaragikoze ibutare barishima tugaruka mahoro ndahamya nuko uno munsi wakererewe hari byashitani byinshi biri mu nzira aho ngaho ariko tugenda amasengesho yanyu muturagiza mudufashisha atuma rimwe na rimwe hari byinshi tugenda dukemura ntatinze rero uno munsi sigiye ugomba kuvuga ijambo president bya Famille Esperance araza kubabwira byose nabandi baza kuvuga nyuma giye kwa rukubaho ikaze ngo mugubwe neza turabashimira cyane murakoze